Shalom, shalom, shalom bakundwa, bana b'Imana, ndabasuhuje mwese aho muherereye, ndabifuriza amahoro, umugisha biva ku Uwiteka Imana yacu. Iki ni igitondo cy'ubwiza, iki ni igitondo twumva ijambo ryiza ry'ubuhanuzi, icyo Imana ivugana natwe muri uyu munsi. Mwene data, ni byiza ko utangira imirimo yawe wumvise icyo Imana ivugana nawe. Ijambo ry'Imana rirarema kandi rigarura ibyiringiro mu mutima watakaje ibyiringiro. Ndakwifuriza rero kugira umutima wuzuyemo ibyiringiro n'amahoro n'ibyishimo biva ku Uwiteka. Ubuhanuzi bw'uyu munsi turabusanga mu gitabo cya Yesaya, ibice 43, umurongo waho ni uwa 2. Haravuga ngo: "Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca mu migezi ntizagutembana, nunyura mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata. Kuko ndi Uwiteka Imana yawe, Uwera wa Isirayeli, Umukiza wawe. Nagutangiye Egiputa ho incungu, Etiyopiya n'i Seba nahatanze ku bwawe. Kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba uwo kubahwa, nanjye ndagukunda. Nicyo kizatuma ntanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwawe, n'amahanga nkayatangirira ubugingo bwawe. Ntutinye, ndi kumwe nawe, nzazana urubyaro rwawe ndukure iburasirazuba, nzagukoranya ngukure iburengerazuba." Imana ishimwe. Iri ni ijambo ry'ubuhanuzi ku buzima bwawe muri iki gitondo. Imana yo mu ijuru ishimwe. Imana irakubwira ngo nubwo hari ibibazo uri gucamo, intambara, ntacyo bizagutwara. Amakuba, ibyago, gutabwa, ikibazo cyose, intambara zose, yaba izo mu kazi, yaba izo mu muryango, Imana irakubwira ngo ibyo byose ntacyo na kimwe bizigera bigutwara. Uzabicamo, uzabisohokamo unezerewe, umeze neza. Ikongera ikakubwira ngo uzabicamo ariko uzakomeza kubaho. Haleluya! Ibyo byose, nubwo ubona urupfu rimwe na rimwe rukwegereye, ukabona ibibazo ni byinshi, ukabona ibibazo birakurenze, rimwe na rimwe ukifuza gupfa no kwiyahura, ariko Imana irakubwiye ngo uzabicamo ariko uzakomeza kubaho, kuko Uwiteka Imana ari mu ruhande rwawe, kuko yakumenye izina. Amena. Irongera irakubwira ngo hari ibyo wabonye byinshi, intambara nyinshi, ariko Imana yo mu ijuru imanukiye kugutabara. Imana imanukiye kugutabara, irakubwira ngo ntutinye, ntukuke umutima, wowe nkoramutima y'Imana, wowe yamenye kera, wowe uyikunda kandi ukayubaha. Ikakubwira ngo Imana imanukiye kugutabara muri ibyo byose uri gucamo. Yatanze ingabo nyinshi ku bwawe kugira ngo zipfe, hanyuma wowe ubeho. Rero baho muri iki gitondo, baho, komeza ubeho, komeza ugire ibyiringiro muri wowe kandi wambare imbaraga z'Imana. Reka dusenge. Mwene data, uri Imana nziza kandi uri Imana ikomeye. Ijambo ryawe riratubwiye ngo niduca mu muriro no mu mazi ntabwo tuzashya, nta nubwo azadutembana. Data, mwene data afite ikibazo gikomeye abona ko kirenze ibitekerezo byiwe. Ndasenze muri iki gitondo, umugirire neza, ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Muhe kwizera mu mutima, muhe kwakira ubuhanuzi buva kuri wowe, muhe kwakira imbaraga, muhe gukomerera mu mbaraga zawe. Umwuzuze umwuka wawe, umwuzuze imbaraga zawe, uce inzira aho zitari. Ingabo nyinshi, Imana, ukomeze uzitange ku bwacu. Urwane urugamba, urwane intambara. Niwe Mana, ntunanirwa, nturuha ndetse nturambirwa. Ijambo ryawe rikavuga ngo abasore b'imigenda bazagenda bacogore baruhe, ariko abagutegereza bose bazasubizwamo imbaraga. Reka uyu mwene data asubizwemo imbaraga, aho isi yamumazemo imbaraga, aho abadayimoni bamumazemo imbaraga, aho abarozi bamumazemo imbaraga, aho imiryango yamumazemo imbaraga, aho ikintu cyose cyamumazemo imbaraga. Reka asubiremo imbaraga, reka yongere agire ibyiringiro, yongere yumve yuko ugiye kumurwanirira kandi kuri kumwe nawe. Muhe ibyiringiro byo kumva yuko atagomba gutinya, agufite nk'Imana umutabazi we. Urakoze Data, ndagushimye kandi nguhaye icyubahiro kuko uri byose, ni mu izina ryawe Yesu Kirisito, amen. Murakoze cyane mwebwe mwese mubana nanjye, Imana ibahe umugisha, mwirirwe neza, mugire umugisha, muhahe muronke, mubone ibyiza byose biva ku Uwiteka Imana, mu izina rya Yesu Kirisito, amen.